Mwamfunguriye ababyeyi, mwamfunguriye, mwamfunguriye ababyeyi, mwamfunguriye ababyeyi. Kuva nava ibugane nibwo ngiye kongera kwiba. Iki gisaza ndaje ndakiba n'inzara nari mfite, wenda namara iminsi imeze neza. Reka nze. Shaka ko Imana yagize neza uyu munsi, Imana yankoreye, ariko ndabona n'izuba rije, reka ntahe. Nta muntu uri kundeba wa yamubaye umusaza nibande se bigeze aha, nawe ni umurara tu. Ye baba we, ubu ndabwiriwe koko, ubwo nyine nta kundi, ndahombye. Claude! We Claude! Claude! Enda hano mubwire. Nari nkwitabye bose. Ah, Croix Rouge se? Mbwira umukobwa wanjye Teddy aze hano tube twiganirira. Ngo mubwire ngo Tediya. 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 Teddy! Teddy! Gusa uriya mukobwa nawe noneho kunyitaba biba ari ikibazo kandi ise naramushaka. Tediya! Kandi ubu ngubu ubwo wabona ahantu ho kiri cyicaye kiri kunyihora abakozi bo mu rugo twararushye. Teddy! Tediya! Akubura ruriya rukobwa nkabura ubu ruraje ruze rwihirika nk'ikigega kirimo amazi. Reba ukuntu ruza rugenda. Hasi igihe umuntu aba yaguhamagaye ntabwo uba wumva. Umva Kado, urumva nta soni ufite? Nk'iyo ufashe ukirirwa umpamagara cyane, urumva nta bwoba ufite? Ngase uzagure iyi telefone nawe ndebe kuyigura. Amafaranga uhembwa, papa aguhemba urabona wowe wayabona kugira ngo ugure iyi telefone. Aka kasaza. Ntukazajya wirirwa njyewe wirirwa umvugisha cyane umpamagara, ntago mba mu irangamuntu ya se. Are hasi ko wibonye cyangwa uba ugira ngo kuba nunze iyi telefone nuko nabuze amafaranga yo kugura iyo ngiyo. Aka ngaka? Aka nyine. Akira cyo kora nk'iyi ngiyo uzapfa kugenda wenda nawe werekana ko waguze telefone. Reka nkubwize ukuri, kuba nkora aha ngaha si ugira ngo nuko nabuze amafaranga, ni ya ekonomi. Gabanya akiryo wana, gabanya akiryo. Urabona? Ntuzongere Ntabwo kwirirwa waramenaguritse. njyewe wirirwa umpamagara n'undi munsi. Ntaguhamagara se so abimbwira noneho nange kuguhamagara. Ndakwiyamye rero, n'undi munsi sinzongeye kumva umpamagara. Akumva agatera amagambo umva nkubwize ukuri, mu gihe se akuntumye ngomba kumwubahiriza kuko niwe umemba, we nta n'ahantu duhuriye, uramubona. Ndakwiyamye n'undi munsi. Ijwi ryawe sinzongeye kuryumva muri uku gutwi kwanjye. Ahubwo reka nkubwize ukuri, na so numvisha no kukumbaza nawe ari ahangaha muri iyi nzu, ibyo bintu by'uri kuvuga baho reka agende gake uzahita ubona umukozi Byose rero w'umukoresha wivugisha, papa afite telefone agomba kumpamagara n'undi munsi sinkuyamye se ubyumvishije. Aguhamagara se none se yagiye Ujye yagiye umenya kumpamagara urwego noneho rwawe, ujye umva umenya yagiye urwego kumpamagara ari uko ayobewe nimero yawe, kuki ataguhamagara Wowe se? ndakubwiye ngo ujye umenya urwego rwawe kandi sinkeneye kongera kumvugisha irindi jambo. Ahubwo avuga ko nkunzwe Ndakwiyamye. kukurusha nubwo ndi umukozi ndakunzwe. Reka gukomeza kumvugisha amagambo Uramubona? menshi, mbabarira cyane. Uwo mujinya se ni uw'iki ko noneho utangiye kwirakaza utarajya n'imbere ya so? Ndakubwiye ngo ujye umenya urwego rwawe. Rwego rwanjye. Hano ni mu rugo ntabwo ari iwanyu. Uzasubire mu byaro byo kurya amateke n'ubundi nibyo bikubereye. Teke. Urabona ukuntu kangana. Ahubwo se njye nawe ninde muntu uwoya ujya aho ngaho baturebere noneho bazatubwire umuntu urya amateke. Njye umuceri n'amakaroni, ayo mateke Yo mu rugo nyine. Ayo mateke nyarengeze muri urugo rwanjye. Iyo utagera hano mu rugo wari kurya wowe, Ahubwo wari kurya ifiriti wowe warayiryaga mu rugo. N'ikindi nibyo bibimbiriye ngeze muri uru rugo, mu rugo tujya neza, niyo mpamvu koki. Niyo mpamvu ejo bundi yabwiye papa se yagura inyama. Wowe ungana Kubera n'ikigega. ataziryaga. Saka cyane nk'umuhungu ugutereta. Iki kigega. Ndakwiyamye, ndakwiyamye undi munsi. Haragiye urapfuba. Ntuzongere. Urapfubangana. Ntuzongere. Nawe ujya mu bakobwa ngo ndi umukobwa, ngo ndi iki? Nyuma y'ibyo bigambo byose umaze guhuragura, wanshakiraga iki? Aha kariso bagushaka gase niwe waho ukuntu. Ndi daddy wanshakaga. Oh, daddy, wanshakaga? Na yego, nagushakaga mwana wa. Bonjour, baby. Bonjour, papa. Are you okay? I'm okay. Meze neza? Meze neza, daddy. None se wari watinze kunyitaba, mwana wa? Nari ndi hanze, hari utuntu nari mpugiyemo. Ubwo nyine bituma ntinda aho. Ese umukozi ari Claude se yabikoraga? Ariko daddy- Namutumye aratinda. Claude se nawe, Claude ngeze hanze arahanuka cyane ngo natinze. Bya Claude nabyo sinzi rwose, daddy, ntabwo bizashoboka kuri njyewe. Ariko se mwana wa, Claude uko mbona ari umwana mwiza, agututse ate ko uwo muco namuzi? Claude asigaye ambwira amagambo menshi akanuka. Njyewe, daddy, ntabwo nzabyemera. Aya Ntabwo kandi nzabyemera. Nuko se ariwe mukobwa wenyine mfite? Wajya ugerageza Claude uko imirimo yose ayikora, ugaca bugufi, mukobwa wanjye. Oya, ntabwo nabyemera. Gusa amagambo yose aba ari kumbwira, ni uko atari wowe ngo wumve amagambo yose aba ari kumbwira. Mwihangane, ndaza kumwihanira, sibyo? Mwese mukobwa wanjye, ureba nako nagira narakurihiriye, udore usoje kaminuza, uri guteganya kuba wakora iki? Oh daddy, mwandeze neza, mwamaye buri kimwe cyose nifuza mu buzima bwanjye. Rero hari igitekerezo numvaga nenda kukugezaho. Oh, nta kibazo, mbwira. Daddy, sinzi niba ari byo, ariko mbona Oya, mbwira, nta kibazo. wenda wakora nk'umushinga wo kwita ku bantu bababaye. Oh mwana wanjye, uwo mushinga ushaba igishoro cyinshi, ariko mwana wanjye, shaka ibindi wakora. Ntuzabibona umuntu wo kugirira neza, ujye umugira neza, nta kibazo. Ariko daddy, hari n'ibindi nabasha no gukora, ni ukuri. Bwanjye nta kuntu nagira ngo nkore, ariko umuryango wacu ukanga ugakena. Ntituzakora iki, Imana? Nawe natwe ngo twiteho, Mana uratwanga. Birase kandi ni ibiki papa afite noneho mukabyara? Ariko mviye nawe agiye kudusaza. Reka ndebe. Igihe noneho jori. Papa, ngiye hariya hirya hari umuntu wambwiye ngo uzagende ngashakire akazi, ngo hari ahantu hariya hepfo bafite akantu k'agashansiye, ngo nzagenda ndeberemo akazi, ngo nta mpamvu yo kwirirwa nicaye. Kandi papa, urabizi nanjye nkeneye ko akazi. Harya jori, ubundi ukora iki? Akazi mbonye kose ndagakora kugira ngo nanjye nzabe hejuru hazaza. Ubwo muhungu wawe ntiwaba wiba ubwo? Oya, ntabwo nabikora kwiba. Ngomba gushaka akazi nkakoresha imbaraga zanjye kugira ngo nanjye nzabeho. Inyoko ariyo? Mama ariyo na kabucura karwaye. Ngo uvuze ngo? Action! Nyuma y'ibyo biganiro byo Ibiganiro. Daddy nawe. Action! Ariko daddy, hari ikintu nenda kukubwira. Cut, cut, hari Action! Daddy, sinzi niba ari byo, ariko mbona Nta kibazo, mbwira. wakora kwita ku muryango w'abantu bababaye. Action! Daddy, sinzi niba ari byo, ariko mbona Oya, mbwira, nta kibazo. mbona wakwita wenda nkakora nk'umushinga wo kwita ku bantu bababaye. Oya mwana wanjye, rero uwo mushinga urahenda, usaba igishoro. Rero mwana wanjye, shaka ibindi, ahubwo ntuzajya ubona ukeneye ubabaye, ukeneye ubwo bufasha, ujye umugira neza, nta kibazo. Ariko daddy, hari n'ibindi. Daddy, reka mubwire n'ibindi. Daddy, sinzi niba ari byo, ariko mbona Oh oya, mbwira. Si wowe ndebye cyane. Action! Daddy, sinzi niba ari byo. Oya, mbwira. Mbona wakwita wenda nko ku muryango wo gukora umushinga w'abantu bababaye wenda. Mwana. Nawe nabikoze, sinabikoze. Hasi, hasi. Ufashe.